Naomi yagombaga kurongorwa pe Naomi irongorwa n'ubudura umwana mwiza ariko uyu muhungu yigiriye inama kuko Naomi bari kuzama umutwara pe dusigaje uwa Jori Jori wawe utese Jori nawe turashaka bakwambika impeta dusigaje Sheri wawe nawe tukaba dusigaje na Muheto tukaba dusigaje nande ariko Zaba narinda mwe bite mwebwe aho muduharira mu mafilimi ubu nejo buri muraje mushwane mwongere muduhesho cyakora reka mbabwire Zaba shaka rinda hakiri kare kuko nawe urarambiranye mu mihanda nimba The Ben na madamu we baragiye gushyigikira bari abakecuru abanyarwanda kazi b'abakecuru abanyarwanda kazi b'abakecuru bacu hari ukuntu banyamabwa kitoka rarimbye ngo agakecuru kanje kandekere agakecuru kanje kandekere The Ben baragira ati udukecuru twanje tundekere udukecuru twanje tundekere none tujye gushyigikira umukecuru wo muri Tanzania nimba turi twari turi kurwana intambara yo kugira ngo abanyarwanda dutangire gusupportingana nimba tutagiye gusupportingana biratubabaje nabyo bibaye ikibazo wa MMC nawe rero kari aho ngaho aragenda arabwejagura ngo nyoronyoro ngo ntago baje nyine nese bari kuza batabatumiye ikindi The Ben kuba da following ngo Nazari ese ahombye iki ariko kubera agiye gushyigikira umunyarwanda mugenzi we bibaye ikibazo ubungubu abo muri reyo basigaye bacuruza imigati gukina byanze turokirita abandi bakina hari ibintu Sadate yarindaga abakinnyi bo muri reyo nimba umukinnyi aderefarinze umugati akawushyira umukiriya igikurikiraho niki akora umugati mwisasha yambara turahamagara ati mumpe umugati umugati ukazana n'umuntu ko biti kandi ati uransandirimo atari wende umufana wawe kuda n'imigati yayo uko n'imigati yacu tubutanza ukuzana ayiwe ryarisi ati kankukuzanira ati niva muri lokale ndawuzana cyangwa ejo ufite match cyangwa iki kanguceho tutarajya muri lokale ngo utemwe umugati nimba nice nkaririmba ku icupa ryo shuti yonyine yizewe numva yuko ari shuti yanjye ngo mucyura buhoro ari mucyura buhoro ukongera ukambwira ngo ninjye kuvuga ngo ninkwerese ntabwo bikunda namwe munywa inzoga reka mbagarukeho mwokanywa nzobya mwe mwagiye munywa mu rugero izo mushoboye gutwara mukareka kunywa inzoga zibatwara mwogatwarwa mu menyuma hari n'ibintu nabonye biyahuza by'amashoti hari ukuru n'abanyari utuntu bafata gutya bashyiraho indimu ukabona ngo mana mwabantu mwe ntimuzi ibintu byica abantu ni ubushoti shoti baba ngo shoti sha ngo bahorobye baba bameze ngo ni inzoga tigo chiazi hari umuntu bw'amashoti banywa yo arakanywa ati ninywa tubiri imbere natangiye kugira ngo harya witwa ngo iki hari umukobwa w'umuhanzi mushyashya warayisohotse afite ikibuno kingana nk'iyi Great Hotel n'uriya nabonye ari kugikaragaza uravuga ngo ba Jori na bahari akuru bafite ibibuno yagize arya arageza ariko nibwo nabona abafana bati ni wowe ukenewe mu mihanda mureke bari na sano wagira ngo bicare amapasi narabwiza abo ngabo aho ngaho nabande ese wa muhanzi uririmba indirimbo uvuga ibintu by'imisigo ni ibiki rumagase ese ruma Sheri wawe bite no muri studio imwe hano mu Rwanda bite Sheri wawe baradarapuye tubizane tubishyire hanze baradarapuye bazi bazane ariko ruma ego mbabarira nzimanike pe harahiye yego harahiye na boss kwa Davis jewe se naririmbye ihe ndirimbo kufita amafaranga naririmbye ihe ndirimbo ufita amafaranga ariko kuri 40 harya ndirimbo yawe yitwa ngo enda kwisabye ntushige jewe se afite ndirimbo uva dusezerere haleluya haleluya waduhaya dusezerere abashu dutaye Jamwandi, Vamwandi, Uhumura,
kubikesha lulwa lulwa ni igisubizo ku banyarwanda muri rusange lulwa ndagusuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza aho uri hose ukurikirana ibiganiro bya The Dynamic Show amahoro y'Imana akomeze kubana nawe reka mbifurize umwaka mushya muhire ewana muzabone buri kimwe cyose mwifuza ariko birabasaba gukora cyane nudakora nta kintu uzabona uzaguma huri nukora cyane nizere ko bizaguhira hamwe n'Imana jiha karam umwaka mushya muhire umwaka mushya nawe abashu mwese happy new year umwaka mushya umwaka mwiza oh umwaka mushya duheruka umwaka ushize oh ese jiha Mana yo mwijuru eh mwaka wabasize amahoro nge wansize amahoro uwo gudukurikiye bite nta byago wagize nta bibazo wagize ewan umwaka warangiye ute ese wowe warangiye ute buretse eh jeweho nubu ndacyawure ariko ndashaka kubaza umwaka warangiye gute ahantu mwari muri byari byifashe bite ariko mwabantu b'Imana munyemere mbifuriza umwaka mwiza kuko tugiye mu mwaka mushyashya wa danger bro utari uw'ibiharwe wao ndi twari dutegereje utegereje n'uruhe umwaka utari uw'igiharwe bari wa danger umwaka ugabanyikana kabiri ukagabanyikana kane gatandatu munani ni 10 na 12 abari wa danje abari wa danje nta giharwa uburiki bakiri uyu mwaka su w'igiharwa ahubwo uyu mwaka ni gahunda yatura tugabana nta mpamvu yo kuma ibiharwa ni wanga bimeneke ni shareka ahubwire roroho mshirira kuri sa tuvuga ati uyu mwaka ntagari uw'igiharwa ubu turi watura tugabana ni wanga bimeneke nibyo cyane turagabana cyangwa bimeneke umva mumbabarire mumbwire muracyaye nkuko nyaye umva ese mwiteguye ko tugiye kugabana ese mwiteguye mute ubu rero subona ko ari umwaka utari ubiharu uretse ese ufite izengamba kubandika uri nka babandi uzisikira kiba gisekeje ku itariki ya mbere ujya kumva ngo ubu nafashe ingamba aroneje twavuganya mbwira ingamba zose yaze uzigiye namuhaye azazimarana ntabwo birenze uko kwa mbere oya iyo wihaye ingamba wiha n'igihe uzazikora ukareba n'amafaranga uzakoresha hari abazifata byagira hagati bakabyibagirwa ko bafashe ingamba ubwo ngubwo ntabwo ubufite gahunda y'ubuzima ni nka babandi bitwa bambara ubukeye gahunda ihari ni iyi iyo gukora cyane udakora wigumire je wanje no kuvuga ngo ikiganiro cy'ambere cy'umwaka ngiki ubu giye gufatira mu ingamba cyewe narazifashe kera ahubwo dore ingamba zihari hano ntimuzanyigire baje ari buteye ubu ni hashtag ni tura tugabane cyangwa bimeneke tura tugabane ni wanga bimeneke nibyo nta nikindi nibyo kuko twebwe abashu twebwe tuba twageze na gatanu twe turi abaturi imbere ubu turi na gatanu ayiko bite mu mwaka watangiye ba wanarangiye mbabaza ariko makuru mfite muri uyu mwaka urangira uyu turangije nakomeje nagerageje kugenda ahantu henshi hatandukanye ariko mureke mbabwire mwabantu njyewe ahantu nabashije kujya muri buka ko kera twigeze kuganira turavuga tuganira ku kintu cy'urubyiruko rwigeze kujya muri convention bagiye ngo gufata amafaranga y'ubuntu barayabahaye ibyo bintu twabiganiriyeho ejo bundi ariko dufite urubyiruko pe dufite urubyiruko hari huzuye ariko ndashaka kubabwira ngo buri hantu h'inkuni aha hafi iyo ngiyo bari bagiye kurasira imyaka umwaka ariko ubundi umwana akaba urasaba ngo baturitsa fireworks ni yaze kurasa umwaka ugusize nta n'ijana ufite ibaze kuba birababaje nimba waragiye mu kwishimira umwaka ko warangiye nta n'igiciro ufite mu mufuka wagiye n'amaguru cyangwa bagutegeye yego nabyo byari bikenewe binabaho kuko ntabwo twese tuba tugomba kugira amafaranga angana cyangwa ariko nk'abantu nabonye bari mu kurongoranira ku muntu usenya mu masangano y'imihanda
no mu mahuriro y'inzira nyine niyo masangano eh n'ahantu mu byapa hari hari hatari umuriro eh barebaga njewe rero nake rero njya gushakira eh inkuru mu bibazo baza bari bari kurasa umwaka na urasaga mute hari amwari muri hari uwo nari ngonze eh ari kurasa umwaka mvuza amahoni ntiyaragira ngo konyiterura nkayicisha hejuru nkagari ya moshi eh mvuza amahoni manurimo ako nkuba wumvaga wanatececeka ati mbe ni wowe je ati narindi muyindize eh yashaka kubabwira ngo abana banyu bararongoranye ivurira tumuka barangije barataha mu kwezi kwa 9 nitegure mwitegure inda mwitegure ko abana banyu baraza kuza kubyara kandi ngo binini byashize mu mafarumasi oya gushiramo byo birahari nese cyari kiriyaje barabikora kwa ariko reka mbabwize ukuri njyewe naciye byibura umunani nabonye niba atari barindwi mumbabarire mumbwire nimba urubyiruko rwaravuye mu ntuzenya muri bamwe mu rubyiruko baravuye mu mwo sabo bafite gahunda yo kujya kwisambanira eh abo nabonye byibura tukaba dufite nkabingahe byakangahe byari biri bifite uwo mugambi kandi reka mbabwire iyo usambanye ku itariki ya mbere birakoka uho rusambana nk'isazi cyangwa inkoko zamaze gutora udukoko twinshi mu bishimo umwaka ugashira umwaka ushira usambana reka mbabwize mureke mbabwire umwa ugatangira ku itariki ya mbere usambana urinda urangira usambana eh nge narifashe ahaje ku itariki ya mbere ntabyo nakoze ntago asambanye nge mbikore ku itariki ya mbere umwaka uzarinda urangira ndi mu buraya yego burabwo bwo ni garatuye eh hago bwahagara gute akwitse buraya urinda ariko nashaka kubabaza iyo ku itariki ya mbere iyo wicaye ukajya gusambara n'umuntu mutashakanye n'ukuri kw'Imana yo mu ijuru biragukurikirana birakokama numuruhuba wikururi ko ngize ubwoba warabikose ku itariki ya mbere urumva njyewe mureke babwizwe ahantu nabashije kugera narumiwe naravuze Yesu Kristo yego nibyo pe ariko aba bana banyu hari ibyo nyamvuga abamama twahura bakambwira ngo iryavuzwe riratashye ati bimwe wavuze atabana ati umwana wanjye nanjye yari yagiye muri biriya ataratwite nk'abana bari bagiye igisenyi bagiye kuvuka ejo bundi babandi bacyagiye bamwe barongoye bagiye kuvuka shaje hari umumama twabera ambwira ati jiha abantu batagutega amatwi barara ba isi yarabasize nago bazabo baterambere bafite ati gute arambira ati bimwe uvugaga by'abana bagiye igisenyi bakabatera amada ati ceceka mwana wa ati nuwanje niho yayikuye aga uwo mugore ntabazi ise kuko hari abakobwa bigize akandeke kuri vuka asaba hari abakobwa bapfa kupfa kubona gusa ngo uyu ni umuntu bakabapara bakamuparamira hari buriya barabigisenyi nk'abangaba nimba barabigisenyi ko bavugaga ngo umwe araza akaruna mu ndakaruna mo ubwirwa n'iki wavuze bari umwana bari uwanda ubwo bazengurukaho bose ati wanteye ntabwo akundi baba bahanze bavuze ngo data ninde ubu ndashaka kumenya kandi reka mbabwire n'utuntu tw'udusoresore turi aho ngaho tw'utumaye ibobo tudafite n'urwara rwo kwishima baba bazirishije n'amenyo buriya uzi no kurongorana ukarongorana n'amaye ibobo idafite n'inzara ngo batwite utujagisi ego ni ngono utujagisi ubwo rero ni muhame hamwe utujagisi twabakoze hano uzi imirongorano yari ihari shangwa ivumbi ryaratumukaga imvura iri no kugwa nje n'ukuri kw'Imana narumwe naciye ahantu henshi hari ibitaramo byinshi Rwema nawe yari afite igitaramo ku munsi w'ejo n'abantu benshi bari bafite udutaramo twinshi turaza kujya mu bindi bintu by'inkuru zitandukanye ariko ibintu nabonye muri iyi minsi ishize ku munsi w'ejo n'uwo wubanjirije noneho kuri 31 ubwo ni ku cyumweru mu ijoro ryo kuri 31 abana bakoze ikintu cyitwa kurongorana niba ariko barasa umwaka se ngo ntago warongoranye ubu nawe nihagira uza akavuga ati narakwiboneye
Ni hagira uzo kavuga ati nawe narakubonye urongora. Ari kubundi ikigo cyo kujya gusambanira ku muhanda okay. Naberirwa badudura bavuga ubusa. Eh. Na numuntu urambona nambaye ubusa. Ese ubusa se bwo buvuga ubundi. Uwirirwa bitari kwambara ubusa no kuvuga ubusa. Eh yego bo yego udupipi bari bagukoresha nutwabo eh sutwa sibyange baba ni binakureba nta nubwo bindeba ariko kujya gusambanira mu muhanda nabwo ni ikindi kibazo abwo hagize kuvuze gutyo hagize umuntu zakavuga ati dore ngiye jihad nzanye ifoto yambaye ubusa narayibonye nazayizane na sha wajye uwo nkuwo naramukayizanye eh ndashaka kukumenyesha ikintu kimwe nzamushiraho n'amafaranga kuko nako nakazi mukandi eh njewe se ndi kigorye cyo kujya gusamba na telefone iriho nagize ngo bavuga nagize ngo bavuga biri aba bayafite baba bazifite abavuga nazo baba bafite nta nibyo baba bazaho ubu dupipi twaba tuba tudakora ari inkone ese ubundi bibatwaye iki oya kuki batwara cyo biragitwe kuko tutaba twabikoranye iki eh ni wende byo ngibyo ariko ababivuga kuri ni inkone ziraho zigenda bameze nka zahene zo muri nyaruguru baziri kudu umuntu yisenye mitapito eh barabakornye nyine cyakoze ako nanone nako bavuga kuri batabadakori anyuma inkuru ziri mu mihanda we mana yo mwishuro sinigeze kubabwira yuko hari abantu bayobora RCS bashinzwe bari mu bacunga gereza ngo bateye inda abagore bo muri gereza yego ngwiye inkuru n'impamo ndakurahiye da noneho ngo ntibikivugwa eh ubu nibyo nibyo reka become si nukuvuga ngo hari umuntu wambwiye ati ibyo wavuze kuri biriya nibyo ati koko abo bantu barafungira kurikiranwe yego yo babakurikiranweho icyaki bakitarabahama ese babafungire ariko ndagira nkubwire ngo inda muri gereza zavugije ubuhuha eh babafungira muri gereza n'ubuntu mom aho bageta bahibeshyira mwaho ese ubwo urumva bonde batagiye kuzitera ngo niba muba mwakoreye ikibi abafungwa barabibishyo aya muri gereza ngo ni Donado Nitura tugabane. Ngo ni mpanguhe. Ura ngurampemukira nkaguhemukira wangira neza nkugirira neza. Ofete babateye. None se ubwo abo bantu ba Noneho tukibaza abana bavukira muri gereza tuzi yuko amategeko ateganya yuko iyo byibura bagejeje imyaka 3. Mhm. Baba bagomba gukurwa muri gereza bakajya mu miryango yo hanze. Eh. Aba bana babatewe nda koko nimba bivuga ibyo ibivugwa ari byo. Nimba baba babateye amada bajya mu yihe miryango aho ufunze ajya kwa nyina ajya kwa se ajya he kuko tuzi neza ko iyo umugore bashobora kumufunga yari afite inda yabyariye muri gereza imyaka 3 bagomba gutanga umwana aba bana bava muri gereza ku myaka 3 kugira ngo bashyirwe mu miryango bitabwaho bate barebwa nabandi iki cyo tutarakijyaho abacunga gereza nimba koko ibivugwa ari byo kuko nubwo bivugwa ngo yego biri confirme nibyo ntabwo nkatwe hano twabihamye ndemeranya neza nibivugwa ko bishoboka ko baba barabateye amada kuko ntago biratangazwa ngo bibe official cyangwa se ngo bibihamwe n'inkiko aba bana batewe inda n'abantu bo muri gereza bitabwaho gute njewe wantera inda uncunga nkasaba ko bamfungura ko baba waraneye akaba ari ufungwa se agafungwa nkafungura ese ikibazo none se uyu mwana ni yususa imyaka 3 nibiramuka bibahana azajya ise akiri muri gereza na nyina akiri ari muri gereza ibi aba bana bitabweho ese ikibazo mbafite cy'amatsiko nka buriya bazibatererahe eh je kangwa aragira cyangwa agasifura ngo tsi Nguze kunyita. Abakobwa muri gereza nabo ngo bafite amataye. Kabisa ngo bafite amata. Ndi kwibaza. Nimba ubushinzwe gucungira umutekano. Umufashe mu gasamba. Yego nta kungufu umufashe. Kuko bari abakobwa nabo bari muri gereza baba barumiwe. Wasanga wenda koresha itegeko. Nabo baba bashyushye.
gukoresha itegeko ushaka kuvuga n'iki? Aha ndakavuga ati nkuko avuze ngo nyitabe kavuga ati ndategetse. Ubundi kwibaza ikintu abacungagereza mutereta abakobwa barimo. Ubaravuga ngo Ufisa amatsaye urafisa amatsaye. Iyo mpamvu tujya tubona hari giye abacungagereza. Rimwe nari musanga bamwenyura. Akamwenyu mwenyu baba bafite ubamaze kwitera abashiki bacu bari mu magereza. Aba mama wacu. Ubajyama akavuga ati wowe. Ubarabajyama akavuyanga akareba agacagura tunakumenyesha kuta. Ariko umuntu ujya gusambanya umuntu wo muri gereza. Abari uwadanje. Ubundi kwibaza ubwinshi bw'abantu baba bahari. Ubundi mubikorera he? Hari amufitemo amazu umwebwe. Bagusubize nanjye numvireho. Kuko ni ibivugwa ari byo aba bantu bo muri RCS bamwe barabafashe babacunga hari. Ni nimbari byo. Mumbabarire abashinjacyaha munabamba munakurikirana mumenya ahantu babikoreye. Rata nkabibona. Abona abana bari kuvuka. Okay. Ibi ngibi. Aba bana iki cyaha nikibahama mumbabarire mumbwire aba bana bavuka kuba bavuka ku muntu wo muri nko kuri uyu musekiri mu myaka itatu ishize aba bana bajyanwa mu miryango ya he kuko itegeko rivuga ko nimba nibuka narasomye neza ko imyaka itatu ishize baba bagomba kujya mu miryango aba bana baterwa inda n'abasekirite cyangwa abacungagereza iyi myaka ishize naba mama babo batarafungurwa bajyaho ubu nibajya ubu mwana mumujyanye ku muryango ho kwa nyina bavuga batereka reka dukurira ise nitumuze kwa satereka reka nitumuze aba bana bitabgaho bate ese byibura bo itegeko rivuga yuko gukura iminda byemewe aba nabo bayiterewe muri gereza byemewe ko bayikuramo tubwizanye ukuri kugira ngo mushyiremo ubukangurambaga abantu bashinzwe gusura amagereza mu gihe runaka dufite hano mu Rwanda ni komisiyo y'uburenganzira bwawe ariko ngira ngo n'umuntu ufunze niki abafite uburenganzira niyo yemerewe ibyo bintu byibura ishobora komisiyo y'uburenganzira bwawe nidufashe bashyiremo na gahunda yo gupima abagore bo muri gereza bareba abafite inda babafashe kuzikuramo kubera yuko n'ubundi baba barazitewe mu buryo sinibaza kuko aba bana nibitabgaho ase kuko buri gereza yemerewe umuntu wemerewe kuyisura no kuyigenzura agatangana raporo ni komisiyo y'uburenganzira bwawe abari muri komisiyo mudufashe kuko biravugwa yuko mu magereza hatererwa inda kuko arafungwa bari kubafunga ntibahura niyo bahuye bagiye mu bitaramo cyangwa kureba filimi cyangwa televiziyo cyangwa mu birori runaka ntabwo babona uko babikora baba bacunzwe ibyo ari byo byose inda ziterwa n'aba bacunga ibaza umuntu utera umuntu uburenganzira bwa muntu dufashe kuko bo bemerewe gusura mu gihe bashaka baba bagiteguje cyangwa batagiteguje mudufashe mugende mupima aba bantu ese hari itegeko nk'uko nabivuze banya kuba mushyiraho aya mategeko iri tegeko nabo rirabareba yuko utewe inda n'utabishaka cyangwa utabishaka n'udashaka cyangwa iki kuko hari aho ntawe bahuje isano urimo utewe inda n'udashaka wemerewe kuyikuramo aba bo muri gereza nabo bafite uburenganzira bwo kuba bakurirwamo inda kuko ni umuruho mu ruhundi uzi kuruhira mu muruho cyangwa bino bintu byanteye ubwoba niyo mpamvu nari ndi kureba ku bintu bijyanye aha ngaha ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'umwana aba bana niyo mpamvu baza niyo bageze mu miryango bagatangira kubatererana usanga bagiye mu muhanda ni bano twisangira mu mihanda dufite imibare iri kuzamuka y'abana bo mu muhanda sinzi nimba muri kubibona kuzamuka kw'imibare y'abana bo mu mihanda ntago twabita mayibobo ku muteri ahubwo tubanza twarebera aba bana bari kujya mu muhanda kubera iki kuko hari igihe bajya bavuga ngo impamvu ingana ururo
hari imibanire mu miryango hari ukutumvikana kw'amafamilie hari no kuhora abana bahozwa ku nkeke hari no guhora hari no kwicwa n'inzara ababyeyi n'ukuvuga ngo ndumva jewe hari ikibazo dufite cy'abana mu muhanda ariko kugira ngo abana bo mu muhanda bagabanuke hagiye abantu bagomba kubyitaho mu buryo bukurikira umubare munini w'umwana waba abantu ibabajije ngo kuki bari mu muhanda hazamo ngo ababyeyi ijambo ababyeyi hazamo ijambo ariko nanone aba bana bashobora kuba babeshye bitewe n'ikibazo basanze ku iseta ry'umwana mugenzi wabo aba bana habeho abantu babashinzwe bagende bamenya buri mwana hataha babakuye mu mihanda se bakareka kuba hakareka kuha babashinzwe bakura mu mihanda barabakura mu mihanda gute niba banze bagere kuri buri mwana uri mu muhanda bamufate aho kugira ngo umwana uri mu muhanda bamufate bajye kumufunga bamufate bamuganirize bamujyane niwabo murasanga iwabo muganirize abaturanyi mumenye igihari muraza gusanga ababyeyi bahora barwana muraza kuza gusanga ababyeyi batita kukura abo bana kandi nishingano z'umubyeyi kwita ku mwana noneho muraza gusanga abana badahahira abana ababyeyi badahahira abana babo noneho ni murangiza habeho gukemura ikibazo cyaho ngaho batamujyanye kumufunga kuko oya si babajyana kubafunga mwigorora ryaba arantu bajyana abana za gitagata sinibuka neza nzahabaza ariko aba bana heruka gucibwaho na kamodoka kari mutwana twinshi jewe birambabaza ntabwo nibaza uri aba bana bari mu mihanda ntabwo bose banganya ibibazo kandi rega nabo ntabwo baba babyishimiye kandi nabo ntibaba babyishimiye nimufate bano bana mufatirane hakiri kare tutaragira imibare myinshi iri hejuru mubaze imiryango yabo kuko ntabwo leta yakubaka ibigo bijyaho abana bijyamo abana kuko yabigaruye oruferi na kandi zaracitse ikindi leta ahubwo yafata aba bana ikajya ku miryango yabo kuko hari n'utwana twigira udusarigoma tukava iwabo nta n'ikibazo gihari kuko hari igihe umwana afatwa tu uwo nawe mumenye ukuntu mugomba kumujyana kugira ngo n'uyu mwana abashe kugira gute kwiga kuko ikindi 2018 nimba nibuka neza hari itegeko ryasohotse rivuga ku bana bo mu muhanda gushyiraho minisiteri ya ODA kugeza izi saha iyi minisiteri ntago irajyaho none ntago ikibazo ari uko minisiteri itarajyaho ahubwo ibizakorerwa muri iyi minisiteri ni ibihe ahangaha rero hakenewe ko sosiyete sivile ndetse na leta baganira ku kibazo cy'abana bo mu muhanda hakabaho gufashwa amasosiyete sivile hari abafite izo nshingano kwita ku bana habeho gufashwa kubera yuko kera baravugaga ngo abana nibajye mu miryango yabo umwana najye mu miryango n'undi wundi wese ariko umuryango uri hari arareba umwana mu mihanda akavuga ati akarobanura ku butona afite urutwe nk'urwa jihadi nta mufata ati ndajyana uyu meze kuri ntabwo biri kiri akavuga ati ndajyana kameze gutya ndajyana kaga karandajyana k'inzoga hakazamo ivangura ikindi bagera muri iriya miryango ababafashe nabo kuko amareshya mugeni si yamutunga abafashe bariya abana nabo ntibabiteho nk'uko bagomba kwita ku bandi hari n'ababagira abakozi babo icyo ni ikibazo rero ukuntu bimeze aba bana njyewe nabonye utwana badupakiye mu modoka ndatitira ndavuga mfite ubushobozi ututwara nadufata uribaza ngo batujyanye baba bagiye kudufungira nyine ahantu bakatuganiriza nyuma bakazongera bakaturekura kuko nta mwana wemerewe gufungwa ataruzi imyaka ariko hari ahantu batujyana mu igororero nta nubwo byitwa gufungwa rero ku muhanda hari abana benshi mw'abantu niyo mpamvu hakwiriye gufashwa nk'imiryango yita ku bana byibura igahera kuri barabo mu mihanda noneho n'imiryango ibafite ikitabwaho abana nyamara barababaye baranababaye uretse no kubabaza kuko guca kutwana kakareba afite akantu k'agacupa mu ntoki karimo tineri bibyita ngo iki ngo ni tineri barangiritse baragiye kandi ugasanga uciye ku bana wowe abana bawe bari mu modoka aba bandi bateye ikizibu ryari izi ryo mu muhanda ni ukuvuga ngo aha hantu aba bana bo ku mihanda bashyirwemo imbaraga ariko by'umwihariko bahere ku miryango aba bana bakomokamo hari igihe ushobora gusanga ubuse reka mbabwira nk'aba babyeyi bagirana amakimbirane hagati yabo bakicana
tutagiye na kure uyu mwana najya mu muhanda tuzamurenganya tsuwa kwa bari erega niho abafite honye niho kwerekeza ugira ngo azahariya atabuza handaje gufasha aba bana n'ukuri nje wimbivuze kubera mu bisi shize aba bana bakeneye ubufasha giha yego njewe ntacyo nakora ariko byibura ababishoboye ababishoboye ndabizi neza yuko uko biri kose ntago mwabura kubishobora ariko ibi bintu byikorwa abana bo mu mihanda njewe niyo mpamvu muzajya mubona tugwiza aba bana bo mu mihanda iyo bahuye bakanashyuha bakanashyuka iyo bamaze gukura bararongorana ku myaka yemerewe gutwara guterwa inda no gutwara inda bagaterana amada ugasanga bateranya amada aba bana iyo bateranya amada abana bavuka bajya bavukira mu mihanda ntitwamubonye se ugasanga dufite abana benshi niyo mpamvu imiryango yita ku bana ahubwo byibura leta nishyiremo imbaraga zo kubafasha sino turaza kugira utwana twishe mu mihanda twishi hari utwana twabonye turi mu modoka ndundareba nda kandi nimba turi mu modoka y'irondo tutwana batujyanye araho batujyanye ngo batuganirize uko ibyo ari byo byose aba bana ntabwo bakeneye kuganiriza nese umwana nkuri uramuganiriza ari arumva iki hacyo yumva nukuvuga we kado we peti ne we n'ubundi ahita yumva kuri no kumugirira nabi we yumva yuko ushobora kuba uri kumugirira nabi ariko aba bana ni ukuri njyewe mbivuze kuko nabonye biteye ikibazo kandi ntabwo biteye ikibazo kimwe ni byinshi kuko aba bana nibatitabwaho bazakurura ibibazo n'utubazo usange uci aho ukandagiye uri gucaho umwana ikindi hari utwana njya mbona tuzunguza ubunyobwa mu mihanda dutoye noneho watubaza ukakubwira ngo mama wanjye mubyeyi ni gute ukaranga ubunyobwa warangiza ukagira kompleksi yo kubwikorera kubushyira ku mutwe ngo ubwikorere ukareme ku mwana indobo ati akira ajya gucuruza noneho akambwira ati mama arabucuruza ajye nkajya arabukaranga nkajya kubucuruza gute wohereza umwana mu muhanda umwana muto harabona cyo ese ubwo agiye nahagaruka kukabuga ugenda ahangaha hafi ya za maison ntwara aho ngaho kuri iyo mihanda hari utwana ducuruza ubunyobwa mu ndobo ubwo bari sangare naramubashije ninjoro naramubashije fa yohana aza kuncuruza unamubwira singura ariko mbwira bimeze bite ati jyewe ndiga hanyuma ufite ababyeyi fite mama na papa ariko papa ni umusinzi iryo jambo ahita yihutira kugira gute kurivuga rero mfatanya na mama gucuruza ufite imyaka ingahe 17 tubari duto hanyuma mugore mubyeyi mudamu ufata umwana w'imyaka 10 n'ingahe ingahe 8 ukamuremeka indobo ishyushye y'ubunyobwa ngo ajye gucuruza wowe ukicara akazi kawe ari ukubukaranga gusa uyu mwana wamubyariye iki icyo wamubyariye ni ukumurera no kumwitaho ikorera iyo ndobo wewe wenyine icyo muba muri gukwepa yuko wenda polisi yabafata no gukwepa inshingano wowe genda polisi bari wowe ifatanye uri mukuru mureke kubigereka ku bana ba kubigereka ku mwana n'umuruho n'umuruho mwamukururira aba bana bana kumwe bajya bavuga ngo umuruho ubyinisha umudaho niyo mpamvu abana baruha bakiri bato yego ntago ari ukwigiza nka nawe ngo uvuge ngo reka shango nuko utarabyara ntago ndabyara ariko jyewe mbabara mbirambabaza kubona umwana mutoya w'imyaka 8-10 ari gucuruza ubunyobwa ijambo agukurira mu kanwa ati mama arabucuruza kama arabukaranga ati cyangwa ati nanjye mama aba yagiye gucuruza hari bari wowe ucuruza mubyeyi umwana umureke kuko na polisi irareba ikavuga aka kana uzi uragafata gute uragafata gute urakajyana ki ugasanga irakihoreye kandi koko so akana k'imyaka 10 yo agafata giha ntabwo bibaho njyewe hari uwo nishyura ntanaguza ubunyobwa rero uburere buruta ubuvuke dukomeze nje kumbwira ngo
kuri gukandagira ahantu kahabona YouTube uri habasesenguzi ugakandagira ahantu narababwiye nti hari abo muzajya musanga bafite ibitangazamakuru byo muri byo muri karitsi byo muri karitsi nuko uvuga ngo ibyo byo muri karitsi nyine uzabikura ha makuru yo muri karitsi ariko abasesengura reka tubyemere barahari cyewe sesesengura ntanga ibiganiro cyewe ntago ndu musesenguzi ntanga ibiganiro ariko abasesenguzi barahari barahari ni benshi pe ariko mubanze mumenye uri gusesengura ibyo ushoboye ibyo wikoreye uzaniye abanyarwanda ushoboye kubishyira ku kunuzenya ku mutwe ukazanira abanyarwanda cyangwa se urishuwa ko bo babikeneye cyangwa urishuwa ko babikeneye cyangwa se reka mabwire kora ibyo ushoboye gukora wisesengura ibyo udashoboye kugira gute gukora hari igihe uza ukavuna n'abantu mu mitwe umuntu wakwicara ukavuga ikintu akumva ntibijyanye iyo bitajyanye akumva ko bite mu tuvuna abasesenguzi nanjye njya mbakurikira ariko hari uwo ndeba nk'abavuga uyu muntu agiye kuvuga kubera yuko just afite umwuka wo guhumeka cyangwa agiye kuvuga kubera ko hari icyo azaniye abantu imbaga nyamwinshi ese ibintu uri kuvuga bifitiye inyungu rubanda nyamwinshi cyangwa niwe uri kwirebaho gusa cyangwa uri gushaka guterana amagambo n'umuntu just like that kuko bifuraho no guterana amagambo n'umuntu bibaho no kuvuga ku muntu bibaho ariko byibura ni kangahe ku ijana kuko by'ibyo uri guhereza abantu kugira ngo bumve yuko byibura ko bifite inifakiti hari abantu bambwiye yego hari ababanye uhererezaga bakambwira bati nk'aba bari kuvuga iki ibyo bari kuvuga ni ku bwabo ariko se byibura bifitiye inyungu rubanda nyamwinshi wowe ugiye gusesengura urubanza ugiye kwicara wivugeho tu cyangwa uvuge ko umuntu ari kurengana kandi utanumvise imiburanire ye utumvise abashinjacyaha bamushinja utazi naho yaburaniye n'imikirize y'urubanza utazi naho yaburaniye utazi noneho n'icyo yafatiwe uricyo uri gusesengura gusa ngo aribaye umusesenguzi ariko ngo mu minsi y'imperuka ngo hazaza abahanuzi benshi b'ibinyoma ntidukererera abantu badushuka benshi batuyobya sesengura ibyo ushoboye gutwara utuzanire twumve niba tunabikeneye ariko abasesenguzi ndabakurikira benshi hano mu Rwanda ukurikirana cyane uwuhe kaninywere ka orange ariko byibura ibyo mutuzaniye bingana gute hari igihe umuntu aza waba uri no kumureba ukumva nta ibintu ari kuvuga ntibihuye ukibaza ngo yari mu biki rwishegereka ukibaza ntazi ikimitswe seti na bwani ziri kuri tere mu kibuga ntazazi ari gukinisha wayine y'umusaraba kandi hatutse umutima ati nariye utanapitse uba uri mu kigare utazi aho kigiye muve mu bigare abasesenguzi dufite hano mu Rwanda muve mu bigare muve mu bigare byo kuvuga ati runaka kose ko ari kuvuga kuriya gihe sinabishobora ni byiza ariko ibyo utuzaniye bimeze bite cyewe hari umuntu naraye numvise nijoro asesengura tamureba hari ukuntu iyo nicaye nzenguruka YouTube kuko inyinshi nzikuraho n'inkuru ndareba ndavuga ariko nk'uyu muntu uri kuvuga kuri iki yego twese ntabwo tuvuga ibintu bimwe nta nubwo tubitwara mu buryo bumwe yego hari uvuga azimiza hari uca iterera mu cyamo hari n'uvuga yerura hari n'uvuga yimena inda kisama yasandaye wowe uri uwuhe muri abo wowe uri uwuhe muri abo ko tukarenga ni ukuri tubwizanye ukuri ko hari umuntu uvuga ati uyu muntu ari kumvura wowe uri kuvuga ku bana ntuzi na komisiyo ibashinzwe ntuzi ngo niba habaye ikibazo urabarizahe ntuzi ikipe iri gukina n'iyindi uzikoreyo gusa icuruza imigati ibyo gusa ese uwakinye kuri kabiri ninde ntawuzi ahubwo uzikoreye acuruje imigati ariko rero iri curuza ry'imigati amakuru ufite ngo biri kuvuga yuko iri gutwarwa n'abakinnyi umugati ni umukinnyi gusa uri kuwugura se oya uri kuko derivari umukinnyi ashyira mu modoka kaka sha aho bukera ni senene muzazifata muzicuruze
ariko icyo ndi kuvuga ntabwo uri kucyuka nabyumvise nyine nguze umugati umukinyi ne wawunza hanyuma mu gitondo n'amafite match biragenda bite yeah yagiye yikoreye umugati nanageyo ntagaruka uwupfuye uravuze ngo abareyo yeah haje gahunda ngo y'imigati njya nyibona business nta kibazo nyibona mu mihanda rwose nimba umukinyi ari ukoze delivery ku mukiriya mu gitondo afite match mu gitondo afite match nyamara ese niba sadata kiyobora reyo hari byo yayirindaga ese noneho nibaza gukenera umugati umukinyi ari mu kibuga arava majye ku delivery gira batrange none se uyu mukinyi niba afite harya bimwe bajya kubamo mu bigo nibiki babyita ngo iki mu rokare uyu mukinyi niba afite rokare akabanza guca ku mukiriya ngo amushyire umugati biragenda bite turabibona hari amafoto tubona yabifotoranya batwa ya imigati bamwe na bamwe ngo baracyererwa hari n'abakuru ufite yuko utwara umugati mukajya no kuwusangira ibyo najye ndivugira kuwusangira amazi umugati ukakwakana ati harya bimeze bite ati turye umugati ati se nitwarya n'undi mugati rero simba chaka ku bintu kujya mu bintu by'amakipe kuko aya makipe yo murayarya mukongera mukayarya kubwiye FIFA amafaranga yohereza nayo mwiri iyo mpamvu muzabana muza ariko muzacunga abantu ba bose bameze gutya buri munsi mujye kuva mukumva ngo komite irahindutse udukomite duhinduka buri munsi komite bafite icyo bakurikiye ubwo nyine umwe abayikubiye ariko rero tujya kuri systeme y'umugati mureke mbabwize uko nimba akorera operation y'umugati ese cyo yawanza ni operation koko mwambwiye nkayibazane tukiyumvira izitwa operation y'umugati operation y'umugati wareye kandi gahundi hari ngo barajyaho bakigwendaza banyirakidenderi umunsi nabicaje ku gasonga bugari mwebwe niyo migati yanyu muzaba mwumva kandi ntihazagira uvuga ngo jihad aravuze ngo yigize bavugirije ndamaze ibihari yabo ndi kurengera hari ibya hari abantu mba ndi kurengera umuntu watwaye umugati we awushyiriye umukiriya umukiriya akaza kuwakira yambaye robe de nuit ibyo byo ni ibindi bagahita bajya kuwusangira icyayi yewe na kiba kiri ku meza no gukura umugati bisashe akora mbaye nimba umukinyi aderefarinze umugati akawushyira umukiriya igikurikiraho ni iki akura umugati mu isashe yambara hataza kandi kunyumvisha biravugwa hataza kugira unyikorera kuko kunyikorera bisaba kubanga ingata nini hataza kugira unyikorera ariko kuba mvuze ku migati biraje bibi ikibazo njyewe si ikibazo ikibazo ufite n'utwaye umugati ubu turahamagara ati mumpe umugati ukazana n'umuntu ko bite kandi ati uranzanira ati wende umufana wawe ndo n'imigati yacu uko n'imigati yacu tubutanza ukuzanira ayiwe ryari se ati kankukuzanira niva muri lokale ndawuzana cyangwa ejo ufite match cyangwa iki kanguceho tutarajya muri lokale ngo utemwe umugati ariko murazeza hari n'utangira hari n'isire ifite muri iyi mihanda aro ati wii umwana waramuryoheye tonto umugati yego ubu ngubu abo muri reyo basigaye bacuruza imigati gukina byanze turokirita abandi bakina kandi hari ibintu sadate yarindaga abakinnyi reka nkubwire buretse gato hari ibintu sadate yarindaga abakinnyi bo muri reyo abafana ba reyo ntihagire unshokaho aya makuru ndayafite sadate hari ibintu yarindaga abantu bo muri reyo barangije baramubwira ngo genda barangije bati genda kandi sadati y'abahari ntabwo yari kwemera yuko umukinnyi aderefari acuruza imifuga neza acuruza imikati ari bucuruza umugati yego biravugwa ko abakinnyi bacuruza imigati bakayijyana ariko ndashaka kubabwira ikintu kimwe iyi migati ikiza kutuzanira muraza kuza kukibona nta kindi ni ugutsindwa bya bigoma by'ejo ubundi mu kwa cyenda nyine ubwo muraje mutangire muti aramaze atatawutuzanira se mumenye icyihishe nyuma yo kuzana umugati se buriya ni umugati abanyamwe mwumva ariko si ubwo mwe nta kintu mwumva
Oh, andi ni ngombwa ko umuntu ababwira byose. Nta kimubamo. Muragira ngo umuntu avuge na kari muroro. Mugato gura magana ngahe kuri boutique? Oya, igiza turye umugati wo muri reyo. Buriya ngo uryoshye utewe kavuna icumu. Uraryoshye. Ariko nanone. Eh. Bigaterwa nuwa wujyanye. Nibwo uryoha cyane. Araga foto nabonye aba bafite imikati mu ntoki kandi tso ngo bajyanye imikati ariko iyi migati yanyu ese ugura ngahe uramenye uramenye eh nzi ko hari imigati yareyo kuko ntarawudere ntarawuzana azahamagaye bakakwihera umukati cyangwa ngo nje kugura Hati pia bagore gore bari yose bari. Ayi fite bafite ikipe y'abagore n'aricyaye cyane. Oya n'abari bo bose bazanzanire nanjye. Bakwira umugati. Ari umugati n'iki? Ahaye bo bagore. Ariko mwa mayu umugati. Wi. Digo je bakwira umugati. Kandi noneho anayijyana yambaye ijezi. Ati ndi duri reyi. Ese uva nukira kuri kagayo tumenye uzakuzanira umugati. Kakubura da. Sinzi bihura. Eh ubusinzi ngubukina kuri kanga eh ntabyo nzi ariko mbona abakinyi mu kibuga eh sinzi hatsinda witwa ngo iki sinzi hagira gute nzi neza abo barutayizamu barwatubyaye abo ngabo nabo bakina muri reyo nabakimenya abo bagasama batubyaye sa atahizamu rutayizamu se oya ni myugariro Hey, eh, ni myugariro. Ntabyo mbanze. Ajya kugarira n'umukati. Akina muri rayo sa. Abaye yikina muzi. Wabona banamuguze. Ko mu rasetsa. Rero, na ni hari myugariro na rutahizamu. Myugariro abayambaye kanga. Nimero zirahinduka. Bago myugariro bari kuri he side. Myugariro abari mu defense. Eh. Utera penalite. Mu kibugu wari wese yatera penalty rutahizamu ajya gutsira umwata ba rutahizamu nibo bari gutwara imigati abataka bari kujya kwataka ariko murasetsa ubu mama natutabizi dufite gahunda yatunwerese na gahunda yatura tugabane niwanga bimeneke hanyuma gahunda yatunweresi hari raporo ziri kugenda zisohoka uko bwije nuko bukije aziboneye ari uyo waguyeho yanditseho ngucye ngaruri kumwe ngaruri mu bihugu bya eh vuga bwira erega turi kubwira abantu ntabwo turi kwibwira kuko twe twabisomye tubizaniye abantu biri kuvuga ku Rwanda ruri mwanya ngaruri aya nta mwanya ruri mu bihugu byagaragemwe abasinzi benshi umwaka ushize kuri rwo rufite imbura mukoro ese ukora we ntiyanwe ntiyasinda buretse gato umuntu ukora nta gushobora kunyumvisha yuko umuntu ugomba gutanga raporo ugomba kugera mu kazi saa 3 cyangwa saa 2 cyangwa ugomba gukora inama ari buze kuza gutinda mu kabari ahubwo wa wundi uvuga uti nubundi ejo nta kazi mfite reka nirarire mu kabari rekanwa ahubwo ngezeje mwere kuri uriya wakoze urumva ikibazo dufite ni mpamvu dufite abanywi benshi nuko dufite imbura mukoro nyinshi kuko iyo mfite akazi nta hakare kandi ngize mbura mukoro nta nijo na ziba zajyanye iyo nza gutanga ikiganiro utahakare nta hakare okay iri mihanda yego ariko noneho ye yagiyeweho gutahakare sinwe inzoga ngo ndaza kuba naryamirije igihe cyose ubundi mporana ibitotsi no urabifite ruka guhura n'imba ari muyoboke wabimbwiye ati ari kujya uryama ariko ndakubwiye ngo do mbamezu Numu kubera yuko jewe singomba kuryama bajya bavuga abashuni ndyamye ntibabona inkuru kuko jewe inkuru nzibona mu masaha akuze mu masaha akuze y'ijoro nibwo mbona inkuru rero ntago umusinzi ufite akazi muri kampani runaka ashobora kwicara ngo anwe ageze mu gitondo ntibishoboka ahubwo yambura mukorera nko kugira ngo ize kuryama harabo mfite banwa za exo arabanza akamenya tesejo nzakora aterekanwe egizo nyinshi akaryama akazabyuka ejo hari n'igihe ariko abafite akazi akazinwa ngo bakamubura uwo nguwo niwe wirukanwa mu kazi ni ukuvuga ngo bantu mufite amakampani kugira ngo duce ubusinzi bwinshi ntago jyewe ndibuze kubuza umuntu kunywa kuko na minisiteri y'ubuzima ejo na RBC nabonye isohora itangazo rivuga ngo
ngo no kutanywa ngo no kutanywa ngo inzoga ngo bitera sinzi ngo ngo bitera ikibazo nabwo ni ngo no kutanywa inzoga nabyo bitera ikibazo gikomeye none nimba kutanywa bitera ikibazo gikomeye kunywa bikabitera ikibazo gikomeye turareka kunywa aretse tokinywe nimureke twinywe mureke ariko tumwe Mureke tumwemo noneho banadukaraga turawundi nanjye aho ngera bizihiwe ntibagukaraga karawundi sha tumwemo kuko nubundi rwishegereka nubundi nimba kunywa ari ikibazo no kutanywa akaba ari ikibazo no kutanywa bikaba ari ikibazo turakora iki tumwe biciyo byagaciye kwa kunywa rero bajya bavuga ngo hari umuntu hari indirimbo twajyaga turirimba kera bavuga ngo kurya ntibibujijwe ariko kurya utabara bitera agahinda nimureke ahubwo dukangurire kunywa abantu ariko banywe babara munywe mubara ibi rero kugira ngo bicike iyi gahunda yatumwe rese genda yumva ariko urundi ruhande si inyumva ati gute ndahita nyihuza n'iri tangazo rya ministeri y'ubuzima bwo kunywa se ngo kutanywa bitera ikibazo gikomeye ninjyaho ndebe mvuge nti kugira ngo abantu babone ko biri seriye umuntu nafatwa yasinze muri kampani runaka cyangwa muri ministeri cyangwa no mu kigo runaka yirukanwe ku kazi hajye mundi nawe nasinda buretse gato nabona yirukanwe kubera kunywa urugero dufite bavuge bavuga yuko inzoga zigukura cyeri deni ryagukuraga mu bagabo kandavura ariko inzoga isigaye igukura mu bagabo kuko inzoga cyera yari gahuza miryango none isigaye igukura mu bagabo none isigaye igukura mu muryango ukandavura mu gihe umuntu abonye yuko dufite urugero rutari kure rw'umwe mu badepite wakuwe mu nteko kubera inzoga kamanye ntago yirukanwe yarasezeye ariko icupa ryagize riri riteruramo ritereka hari nk'indobane manyinya ni ikindi mwe bavuga ngo manyinya we undekure ntahe ngo manyinya we ungize umusinzi rero kugira ngo nubona yuko hari aho biri kukwicira uzahagarika cyangwa uzanywa mu rugero ababishinzwe nimudufashe aho kugira ngo mutume nanone tujya kwicwa n'inyota kandi n'ikibazo gikomeye re kandi n'ikibazo gikomeye ahubwo nimushyireho ko haje dufite abana bakora amasisteme dufite abana bakuru utuntu rwose dufite abana b'abahanga hano mu gihugu nibadukorera kuma gakozaho gutya atiwe ese ko twabonye akuma gapima ikigero cy'uwasinze kubera iki tutagira kuma gapima ikigero cy'umuntu inzoga ngo atagomba kurenza kuko kunywa inzoga ntago ari ibiyobyabwenge ahubwo byitwa ibiyobyabwenge iyo warengeje ikigero wagombaga gufata ukanywa n'iza jihad ukanywera nawe kimwe hari n'uvuga ati uyu ati shati ndeke yawe atuzana nzikunywera agiye kuzisubiza asubiza mpari ntawe usubiza inzoga mu kabari ati njyewe ewana ndahazi hari umuntu unywa akazanywa n'ikizibu akanywa na nzobya nimushyireho gahunda yakuma mugategetse amahoteli n'amaresitora n'amakarabu ati nimba jihadi yinjiye nimba nciye kuri polisi mu muhanda ahubwo dushuje n'abapolisi bari mu mihanda no muri uyu mwaka turaje tubyitseho baradufashije cyane ku buryo wabonaga yuko baducungira umutekano imana ibahe umugisha kuko ibaze kuba n'umupolisi yaranze kujya gusangira na noheri n'ubunani na famiye ze akaba ari ahari kuducungira umutekano nawe ugasinduka aza kumutesha umutwe cyo kuri imana ijya ibaha umugisha mugira n'imitima ikomeye abapolisi bo mu mihanda bararushye nuko nimba jihadi ninjiye muri hoteli kwa runaka cyangwa resitora cyangwa karabu kwa okimu okimu afite umusekirite cyangwa nawe ubwe nakabarike afite kakuma nimba polisi yo mu muhanda ifite akuma gapima ikigero cy'uwasinze bakabasha kumufata bakamufunga kuko yatwaye yasinze kubera iki abantu bacuruza utubari batabikora utwo twuma natwo batujyane mu bubari ahubwo twirukeyo ntibatujyane batwirukije bagukozeho jihad ninjira muri club runaka cyangwa hoteli runaka mvuye kuzenguruka za kimihurura kakiru za papirisi yongeye hari ikintu cyitwa ngo duhindure imbari gahunda ya duhindura imbari izacika gutya nininjira ahantu bakankozaho bagasanga ikigero nagombaga kunywa cyageze bakubwira ati nta nzoga tuguha uretse no kumbwira ngo nta nzoga abantu bazansubizeyo bakubwira ati ahantu uhemerewe kuko gahunda tumweresi kujya kuvuga gusa tumweresi ku muntu ufite amafaranga rega ntibyakunda ntabwo bikunda
naga iyo kora rwose iyo ntikora rero ndemera gahunda yatunwe resi ku ruhande rumwe urundi sinyeme munwe mu rugero munwe nizo mushoboye ariko kugira ngo buri abanyarwanda bamwe na bamwe ntagondwa kukunwa eh noneho muri iyi misiri yatunwe resi bari kugotomera basiganwa nibihe wagira ngo kwa kugotomera wagira ngo zigiye gushira hari ahantu narindi nimugoroba eh umva umuntu yanwe yaranwa ndavuga ariko nkuye ari mwirushanwa mu minota 33 ndasinze nanjye byambayeho ariko sinje wasinze nuko twari turi kumwe hano nimudufasha iki kintu kunwa resi biraza guhita byiruka cyane byihutishije biraza gukirwa mu ngiro nyirakabari araza kuza gucuruza na jihad wasinze nashaka ayifungura yisoma yiciramo cyangwa yisome nk'uyi yahuza narengeje icyo izo ngomba gufata nge uri kuvuga sinwe inzoga ndi kuvugira abazinwa kandi kuvugira abazinwa ndi no kugira ngo gahunda yatunwe resi igende neza nininjira nimumbaze nimwirirwe munambaza mumpime nimusanga ikigero mumenye ngo umuntu ntiyemere kurenza ikigero kingana gute nimba ntacyemerewe yatunwe reserete ijya mu buryo ndagera kuri club runaka cyangwa restora bampime bakankozaho bakandebeshaho nareba mu cyuma gutya bigahita bibipima nta kibazo bapfa kumpima nibasanga bigutyo bimeze bambwira ati jiha genda warengeje igipimo ninjye ahandi barasubizayo ndajya amenya kantite ntari buze kuza kurenza ariko muri iki mu gihe bitari bwakunda turaho nicaye da ntabwo bizakora ntabwo bizakunda tumwere simfite amafaranga sinywa inzoga ibindi njye sinywa inzoga mutavuga wenda ngo ndikuvuga ngo ejo ntazabura icyonko oya sinzabura icyonko afite amafaranga kandi nanone nta kuntu mushobora kwicara ngo muri mito umuntu amafaranga yakoreye kuyakoresha uko abyumva ibyo ntibishoboka ahubwo turamukangurira gusevinga na bya gahunda twavuze ngo kunywa kurya ntibibujijwe ariko kurya utabara tuzana ahubwo kampeni yo kunywa ntibibujijwe ahubwo kunywa utabara bitera agahinda bitera n'iki kintu ariko nimba nicaye nkaririmba ku icupa ryo shuti yonyine yizewe numva yuko ari inshuti yanjye ngo mucyura buhoro ari mucyura buhoro ukongera ukambwira ngo ninjye kuvuga ngo ninywe resi ntabwo bikunda icyo gihe ntaho byahurira ntabwo biri buhure cyewe munyumve neza sindi kugumura abantu ngo bajye kunywa cyangwa ngo bareke kunywa icupa uravuze ngo niyo nshuti yonyine uragarutse ngo rinywe inshuti yawe wayireka se nkura mu macupa n'ubundi dore ninywera isugi mu kagihanda ese wowe nta kantu kaba karimo ngo hari utuntu basukamo ngo ntumenye ko hari icyagiyemo uretse muri giriti hoteli bakanshyiriyemo ariko ntako ko giriti hoteli niho hantu ushobora kunywa akantu kakakugera ku nyota ukanywera muri hoteli nziza ukakirwa n'abakobwa b'ibibuno nabonyemo aho ngaho ewana ubundi udasohokera muri giriti hoteli hano mu kiyovu reka nkubwire hananditseho ngo ku giciro cya buri wese iyo fantasi igura angahe n'abiri da ntihenda ntabwo ari za zindi za 15 noneho mu kiyovu hano kuri giriti hoteli umukiriya ni umwami kandi amafaranga yose ufite uranywa handitseho ngo ni ku giciro cyoroheye buri wese ni ukuvuga ngo niho honyine ushobora kujya kunywa udahenzwe niyo hoteli yonyine icuruza ku kiranguzo niyo hoteli yonyine icuruza ku kiranguzo ariko ubundi nimba utanywera muri giriti hoteli agacupa ukanywerahe muzinywerahe wa munyaruke mujye muza tukaragemo akarawundi kuri giriti hoteli nawe nkunywa inzoga utazinywera giriti ariko murase nsanga inzoga cyangwa nkakanywa agafanta utakanywera na giriti hoteli oya vurema ntusebye kabisa vayo giriti hari n'ibyumba hoho noneho giriti hoteli icyiza cyaho niyo babonye wanasinze hari ibyumba barakubwira ati jya kurya anadarapura hari n'ibyumba rwose byiza ni mu rugo nunanirirwa mu rugo ugatumaho n'umugati kandi icyiza hose hari n'abasare baba bari hasi baranagutwara iyo banabonye byanze barakubwira bati tukwihera umusare haba hari abasare hasi you guys ese muri giriti aho hantu watumaho umugati bigakunda wo muri reyo se ariko ubwo
wawe warayemo mitsingi ukarya umugati mu gitondo wa muriri yose si wawe erega ryo ikindi hari n'iyo umuntu ashobora kumushobora kubona yasinze atananywe inzoga nyisha ahubwo zimushobora zimu zimushobora rero namwe munywa inzoga reka mbagarukeho mwokanywa nzobya mwe mwagiye munywa mu rugero izo mushoboye gutwara mukareka kunywa inzoga zibatwara mwogatwarwa mu menyu mukareka kuzinywa nk'abiyahura mukareka kuzinywa nk'abiyahura ariko kamba bakoze mwabasinze mwe mwogasinda mari baba batanaziguriye byongerewe noneho ibaze sha hari udupumbafu turi muri iyi mihanda tunasinda tutaniguriye ugamugahura kari kugwirira ugasinda kare kugwirira ngo ariko shande karambabwira ngiye sijya nkunda umusinzi usindira baba afite gahunda yo gukomye yo gukamya burarirwa burarirwa se mwayikamya awuzubira ngo baravuga ati tugiye kuziba burarirwa ifu ariko burarirwa yo ntiwayikamya bari yabagenda bahirima se mwinywa nk'abari guhangana na burarirwa cyangwa n'izindi kampani zenga inzoga mwinywa nk'abari guhangana na burarirwa mwa wowe ubwawe ushira inyota erega reka babwire nimba twari dufite publicity ivuga ngo so gushira akanyota ariko murayibuka ya byeri ayibuka hari icyitwa ku buzima bwacu ati so gushira ati dusangire reka kunywa inzoga si ikibazo ariko mwebwe namwe mutari kudufasha muri gahunda ya tunyweresi ngo munywa inzoga mushoboye gutwara mukanywa izibatwara mbabaza ubundi ikibazo kimwe murarwaye mufite ikihe kibazo ni munywa inzoga mushoboye gutwara yes murebe yuko gahunda yatumwere sitagenda murebe yuko muri buhure n'amategeko murebe yuko muri buhure n'amabwiriza you guys namwe mujye mureka kunywa nk'abiyaho nawe nimba uri kugurira umuntu reka kumwuhira nk'uwuhira inka mu kinamba mubwira ati wakabije mubwira uti rekeraho ariko uravuga ngo umwana utari uwawe se shenge we mwicisha inzoga n'itabi tabi ryo ryanditseho ko ryangiza n'ibihaha byose ariko ni ryo rya mbere ricuruzwa muri iyi mihanda inzoga rero nazo tumaze kubona ububi bwazo ko biziba mbiyo zarengeje kanti tufata ariko ubundi mwebwe munywa inzoga mwokanywa nzobyama mwagiye munywa nkeya mushobora gutwara mukatworohereza muri iyi mihanda mukadufasha ko bagabanye egzo hari uwo mfite bunzi wicara kuri egizo akagotomera uyu si ukugabanya izina ry'inzoga mugabanye ibinyobwa kuko ikibazo si ukunywa egizo ahubwo unywa zingahe ikibazo si ukunywa primusi noneho hari n'uza ngwifite amapine nkibaza iryo cupa ry'amapine nimba uri burihagarareho ugataha nkibaza nimba uri buze kuryicaraho rikakugeza ati mpa kimwe gifite amapine ati kimwe gifite amapine ngo hari n'icyanditseho rero reka kunywa ntibibujijwe kuko nanjye nemera ko umuntu ashobora gukora ibyo ashoboye n'uburenganzira bwanyu kunywa yukayise nta n'umuntu ubabuza uburenganzira bwo kunywa rwose ahubwo kudupimira byo si byo ahubwo buri muntu niyipimire nywa izo ushobora gutwara ureke kunywa izi gutwara kuko hari umuntu ucaho nkamureba ikindi muce buno buyoga bwa make nibwo muri kubagira gutya ntabwo nibaza kubona umufundi yasinze ntabwo umufundi wasinze angana n'uri gutura umubi wa champagne you guys utu tuyoga abantu mubonarega baba basinze bavangamo na bimwe bwo mu bwuma hari ubwo njya mbona mu tubari bajyana mu mifuka hari ubwo njya mbona mu bucuruza mu tubari cyangwa mu macupa y'amazi ubuyoga bwa make mu bureke ariko ni gute inzoga ya 500,000 cyangwa cya 5 itagusindisha ngo igute mu myobo ibifite volute nimba ari volute hari ukuntu ujya ndeba nkabona bifite 28 cyangwa 50 zo ziba ziri muri 50 nawe nimumbwira umuntu unywa inzoga ikozwe y'inkora mumbabarira abantu mukora inzoga ntimunyumve nabi ariko namwe mugabanye ibintu mushyiramo kuko ntabwo ka primus cyangwa ka mitsigi cyangwa ka busteri kagusindisha cyangwa ka henike ntabwo bishoboka ngo ugere aho ugera ujya gutibara ariko muravuga muti hari n'ibintu nabonye biyahuza by'amashoti hari ukuntu nabonye hari utuntu bafata gutya bashyiraho indimu ukabona ngo mana mw'abantu mwe ntimuzi ibintu byica aba bantu ni ubushoti shoti baba ngo shoti sha ngo
ngo bahorobye bahorobye baba bameze ngo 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 ni inzoga tigo chiazi hari umuntu bwa bashoti banywa yo arakanywa ati ninywa tubiri imbere atangiye kugira ngo harya witwa ngo iki hari nibyo bavanga vanga noneho hari nibyo erega hari nibyo bavanga nawe ugafata ngo nibiko guteye ngo niko guteye hari nigihe bazabashyiraho ibyo yabyingaje asabara ntabi babirimo ra bivanze birasha n'umuhondo mucatsi bashizemo n'ibyatsi nibibabi byose ngo nikabe kisinzwe uko byitwa ariko ni gute wanywa ziri nzoga zivanga vanze ubundo kaba muzima erega no mu mahoteli babirimo bavanga bisa namabara eh kabone ibintu birasa n'umuhondo kabana bino basa n'icyatsi kibisi biravanga vanze noneho harabyigiye barabivanga barakabiza kubivanga bakarangiza bashizemo na za kimbazi kakuvangira banakuvangi jewe reka mbabwiza kuri pe zibura nimbunwa n'ibyo bivangiye unwe ibingana gute hari inzoka noneho ziri muri imihanda zitwa za sinzunzweye bagenda bagahohomera hari n'ibyitwa umumanura jipo hari n'ibyitwa yewe muntu ni gute umuntu yenga yewe muntu ngo hari nacunga umuntu hari n'izo banywa noneho ngo bagashyuka narabyumvise ngo hari inzoga banywa bagashyuka ngo bazinywa zigire pe ariko twegeranye b'indaya ngo ceceka shango mpereza ngo ufite umuntu ngumva ngo ceceka ngo mpereza no simbura umuntu ngo akangaka gakome hari n'izo bazana zaka imiriro hari n'izo banywa ngo zikabatera gushyukwa hari n'inzoga njye bajya bavuga ngo banywa ngo bakagenda bagashyukwa ariko nkubaze iyo se yitwa ngo ubwo wasanga ririya yitwa sinzunzwe ariko uranywa sinzunzweye uzungereranye nanjye uri muri chiyazi kuri champagne kuri za mowete uri ku nzoga y'igihumbi mwabantu yego zino nzoga sinzanze ziranazikunze ariko nazo bantu b'imana tunywe mu rugero ariko bantu muri mu bukangurambaga bwa tunywe resi namwe mudufashe wacu sina nihe gihugu cyo mu ijoro uri umugenzi yigira mu ijoro turabagenzi ahubwo wumva ko atari umugenzi urumva uri rira joro zarijyamo iri hejuru iryo muvuga bitangwa nande hari na papa wawe cyangwa na papa wawe ni papa wawe uritanga ibaze igihe mwiyamamura ngo tuzajya mu ijuru gukora iki mufite y'akazi barisha uwakora ihari se ubutaka hasi ese ko nawe ndabona yashyiramo abajyana nawe ndabona bakubita isanduku izamuka hejuru mu gitaka cyangwa wenda wasanga ari naho ijuru riri ntawamenya simbabujije gusengama ibyo ni ibyanya ariko ibyo byatuzajya mu ijuru ahubwo jyewe nemeranya n'abandi nanone bavuga ngo isi izahinduka paradizo nareba paradizo izaba ryari n'ubuyoga mwirirwa mwiyahuza mwokavu n'icumu umwe paradizo irimo aba basinzi ubu turi u Rwanda turi mu bihugu bya mbere turi muri bihugu bifite abasinzi benshi iyo paradizo ni iyi wasanga iyo paradizo sinumva ngo umuntu wasinze aba yanezerewe oya haruse we uzajya uba hafi umusinzi burya jyewe iyo negereye umusinzi ndamwumva nkumva akamuvamo umusinzi akubwiza ukuri cyakoze nta ewan buriya umuntu wasinze nibwo yirekura akavuga hari n'uvuga ati jyewe nkora imibonano mpuzabitsina hari n'abakora imibonano mpuzabitsina ari uko basinze buriya mwabantu ngerega iyi mihanda ifite ibibazo byinshi ati reka reka ati jyewe ntanyweye ntabwo kabyuka ati jyewe ntanyweye sinabona imbaraga ati jyewe ntanyweye tujye kwa Zari ariko mbere y'uko tujya kwa Zari mbere y'uko tujya kwa Zari na The Ben hari umukobwa w'umuhanzi mushyashya warayisohotse afite ikibuno kingana nk'iyi Great Hotel n'uriya nabonye ari kugikaragaza harya mwe mukoresha masajari mujyayo afite imbwa y'ikibuno yego uravuga ngo ba Jori na ba hariya kuru bafite ibibuno bagisutseho amafaranga kiriya kibuno bafite ikibuno mama uponyonyo cya kibuno urabona yagize arya aragize aba ariko nibwo nabona ko abafana bati ni wowe ukenewe mu mihanda bamusukaho ikofi ati mureke bari na sano wagira ngo bicariye amapasi narabwiza abo ngabo aho ngaho nabande
ngo bicaye mu ikarita ya gombe wagira ngo bicaye mu ikarita ya inusenya cyangwa atisha ati dore umuhanzi dufite mu Rwanda dore w'ikibuno yitwa Dabijo reka nze ndirimbo yitwa Jamais afite ni nziza ra Jamais bumva baruze kuba hari Uba mpereriki barebe icyo yitwa ngo Jamais yitwa Jamais iri mwimbwa y'ikibuno uba yewe ga yewe muravuga ngo mufingo mukora ama video baragiye he nana umukobwa afite ikibuno none haragiye kwazi kugikaraga kwazi kukizunguza arakizunguza we nanduka chambara petit we aragiye nyine bamukorera sajari na wanyari rabara rya kirakibuno ntarize yakitweretse na wanya ntaki nazirira rabara rya kirakibuno aho video tugishyizemo ntibadufunze aya ntago kirakibuno cyajya muri video ego aragera batwibe video we shareka babwiza ukuri mbege kibuno we numuhanzi mushyashya ariko biravuga yuko yakundanye ho na Harmonize ubu mu Rwanda akaba ari gukundana ngo na yagwa bari mu rukundo na yagwa dabije se na yagwa barakunda eh dabije eh nzasi bazanira murazi keneye eh biravuga yuko ngo akundana na yagwa iriya niba wikaraga eh gongo igikaraga mvu kibuno ko ariko ngo afite n'amafaranga ngo amumena ifaranga sinasobye inkuru bavuga ngo amuhasaga miliyoni ngira ngo na miliyoni zirare se kirakibuno kimenya miliyoni wabuhobe oya ta ngo ahubwo utanga amafaranga ni nyamugore ngo afite imbwa y'amafaranga ubu ndi kwibaza wamubwiye akaduha natwe niko bazakorera ama operation mu ruhe eko uwo mutapije mu murebe ngo akundana na yagwa biravugwa ubu ugiye gushaka isoko ya kiriya kibuno ariko aka ngo dabije se sari no mu ndirimbo ya yagwa bayita ngo rat oya cyangwa ni swiss oya ni biswiswiswi mugende murebe iriya ndirimbo yagwa yitwa ngo nimba ari swiss ibiswiswiswi uriya mukobwa niwe yego niwe nakura nzanabasanira operation ya Uganda we kanicecece habereye iki Uganda ariko muri mubiki ni iki cyabaye ariko ndirimo mugende muyirebe bega da bish bega da bish na naje kugikaraga imbere yanyu yaguye hashashe ngo yaguye mwimbwa y'idolari rivahe na da bish akora iki ni wasomye inkuru ku Nyarwanda ivuga yuko ngo yakundanye na Harmonize ngo bivuga ko ari gukundana na yago ngo yamuhaye asaga miliyoni ahubwo ngira ngo ararenga za wahaye miliyoni ninde se umukobwa ha miliyoni yago ngo bakundane se asaga miliyoni ibyo ntubimbaze nabisomye ku naranabahonga ori yashase we bikoroga gute ngo nawe mfasha guifaranga na punda ati nimba ari pundi ati nimba ari ibiki na puna ni ngo ni puna ni ntumbaze nze simanye iki ugiye gusoma inkuru ye hataza kugira unza naho ubusutwa ako ngo Jamais ngo yanayikoreye yago dore soma hano kuri inkuru usomere niwa yanditse ngo inkuru mudabije wavuzwe mu rukundo na Harmonize agaha yago asaga miliyoni yashyize hanze indirimbo yise Jamais iyo nkuru iri ku cyo kitangazamakuru inyarwanda.com ariko murase tsang tuge byanas ufite isoko yabyo ego indirimbo ni nziza mugende muyirebe ya ironchingi aho ngaho muri Antonova umva hari hahiye ariko muri cyane reka mbabwire umuntu udafite amafaranga ntajya adakora muri iyi mihanda ntibazababeshye yakoze video ya danje kandi mu minsi mike ibiri video yarirangiye na general niba ari general nirat general nirat ntagare nirat eh ndashaka kumenyesha ngo niwe mu director uri kuri top hano mu Rwanda so murundi eh ariko ni uri gutwika eh abarundi ubundi udakora indirimbo hariya kuri general ako abarundi babashinja ko barabashinja ko ngo buri muntu wabo twika muhita mumujyana Oya bagomba kujya amafaranga ari. Umugamo wanubwene gihu. Ufasha amafaranga yacu kayashyira mu marunda bari menshi. Eh. Rero sinibaza umuntu utari gukora indirimbo ngo yishyire John. Ndumvise bari kuvuga. Arameneka. Ni uburetse kugira. Umu producer uzako umuntu utazajya gukora indirimbo ye muri country recording ikorwe na Kokoze cyangwa na Kid producer. Kid. Kid. Skala bavuga. Eh, avuga ngo ni nde producer. Eh.
kids. Ubundi dore aba producer dufite muri iyi mihanda. Eh, Nikoze. Nikoze yo kabyara nanuze na kids. Studios. Hanyuma, of course ni muri country. Aha. Kwa no put. Babandi bavuze ngo bazajya bakorera. Yego mbazanire sizabo. Babarawe. Hanyuma ndiriba no mara kwikorera kwakoze cyangwa kwa Quackies. Mhm. Uhitu yitwara kwa Bobo Pro Mixing. Nuva kwa Bobo Pro. Nuva kwa Bobo Pro ijane kwa John Rad. Agukubira ishusho. Agukubira ishusho. Mukwa Gad, Gad nayo ararenze. Uretse gato. Eh. Ndi kureba video cyashya muri imihanda. Okay. Ese wabonye video ya baba cyecure. Hanyuma rero. Eh. Nuda twari ndirimbo hano hano. Ntago uzaba wakoze indirimbo. Nese uzaba mugenda muri baba producer baba batu birwa nahuha ku babati go bari utuntu nanone abanye banwa ku babati ibintu bimeze nka babati bashireho bikayaga bakagira gutya muzambwire byitwa ngo iki nzabahereza abantu babigotomera nzana ariko nkubu ngo ubushaka iki ntabaye mu police sha nuko imyaka yanjye yabaye nk'ikiyoni najya mu gipolisi bakama mapingu hajya mbambika nk'abatwara kubifungira Ese uzi guca ku muntu rwego yowe bafite uturu bashya ariko ni mushya neze iryo bati nti basubiye ibintu bimeze nka bati barabicanira bigashya ubwiye si mugo mugo eh nabyo mbanze bisute nabonye ari ibintu bashyira kunuze biyaga bakinyoye ngo eh nzibacho ko numva se iyo ni mugo jiha ugarana akazi kanyu Ese wa muhanzi uririmba indirimbo uvuga ibintu by'imisigo nibiki? Rumagase. Ese rumasheri wawe bite? No muri studio imwe hano mu Rwanda. Bite rumasheri wawe. Baradarapuye. Tubizane tubishyire hanze. Baradarapuye. Bizi. Eh. Bazi bazana ariko ruma. Yego. Mbabarira nzimanike pe. Harahiye. Yego harahiye. Na boss. Eh, boss aragira ati boss yarapapuje. Sheriwe mwiza. Eh, ibaze kubona ko sheriwe abandi ari mwiza. Urambabarire rero urantunga iwacu sino. Eh. Sha uyu mwaka sasa rubuga ruwigiharwe. Nitura tugaba. Niwanga bimeneke. Eh, badutse Naomi igende. Ceceka sha. Uri muri ngo. Naomi bamujyanye sha ndeka sha. Ubu se wa mufotografa aravuga iki? Iyubona ari gukora video ubona yuko nta shutana afite aha nahuriye na bwa bushinzi bundi bwa sukari bwarashikwe bwarameza amahembe ariko namwe bakobwe tufate next ko arinde uri bukora ubukwe muheto rwose nawe mi uzagira ubukwe bwiza sheri rwose pe ariko uyu muhungu yigira inama iya tushu uyu mwaka ukarengana nawe bari kumwe umutwara Ego cyane yewe narifite inkuru babandi se babita bagore bagakuzana ariko buzese ziburizwa nakwa kuri ngo ahinduka gurutse ibibi iri imbere y'inyo amukuye mu menya y'intare none amukuye mu menya kandi uyu uri amwana w'umukobwa eh ayi bari kuma umutwara ariko uri narakazajya aho ari mu Madrid eh ariko sha conks Naomi ahubwo bahasigaye ndi dusigaje uwa Jory Jori wawe utese Jori nawe turashaka bakwambika impeta dusigaje sheri wawe nawe tukaba dusigaje na muheto tukaba dusigaje nande na Megan waza basaga kubura Megan nawe n'umwana se yagiye eh na Liliana ni next Megan yagiye Liliana ahubwo we ubundi Liliana aratara yambara eh yewe mwabi tutegereje iki kwiwanya arabaki Nesaba wabona baba bazamwambika impeta ndabarira ati ese ubwo wajya gushaka udafite amafaranga nago najye kandi ngwaze kuruhira ku cyaro kare aba bajyana bakaruha ariko zaba narinda mwe bite mwebwe aho muduharira mu mafilimi ubu neje ubu ni muraje mushwane mwongere muduhesho cyakora reka mbabwire zaba
shaka rinda hakiri kare kuko nawe urarambiranye mu mihanda hanyuma undi ninde cyangwa nawe bamukure mu menyo y'intare aho pe nawe bazamwambika impeta ariko abamisi mwese ni mushake we basha nabashira wa serious bashake cyacyo karamana nyagasane ushaka no mugaba nanone kagwa kubihaha byo muri iyi mihanda nabyo nagahinda bibaze nk'umugore washaka umugabo akakugwaho yaba ari gushije yabagushije ishyano reka babwize ukuri yabagushije ishyano sinzagira uwo ntera stress kuko nta bushobozi ifite bwo gutunga nanjye ubwanjye kwitunga biri kunanira ndashyiraho ubwo kujya gutunga umwana wa rubanda ibyo byashaka nta bushobozi ifite pe ariko umunsi bwaje nk'imyaka 30 iri imbere bizacamo uzashaka umugore cyane muri 30 araza pe Sugusunika sabira gorani. Mana we sha dore kapi ngo yororeye inkoko ari kugororeza inkoko bwo zari ezahazi ubu yagiye korora inkoko abanye ikiganiro umugore ari kuvuga umuntu aramubaza ngo se ngo zahaze ngo zananiwe ubi inkoko zinanirwa zite zirarye se siko zitora ndi yaravuze ngo zahaze ngo zananiwe zariye zananiwe mana we zahaze ngo zananiwe ngo none se ngo bimeze ubu nyine ni ukuvuga ngo umunaniro w'inkoko muri iyi mihanda uravuze ubuhu icyo kiganiro naragikurikiye ndaseka ngo zariye ngo zananiwe ubu nagabiyoro inkoko se ziba zariye zananiwe Lawezi bazana niwe ariko ubundi gabi na mponyi baduhaye sho Mponyi gwa ruduha sho kuzuza arena ubukwe bwa mponyi ariko buzabere muri arena bazabera mu mahoro kandi bari unambwishyuze inganzo ni yawe buriya nta kuntu gabi na mponyi baduha sho mponyi na gabi bakabana rero mu banyamafilimi abahanzi bo nta mafaranga bagira ngo barashaka abagore ntayo bigirira rwose keretse iyo tugize amahirwe tukabona umudiaspora wababengutse akatwandurira agatwara za nyabingiyo ngiyo agatoragura ameze nk'utoragura nk'indobana ati we shit akazamura gutyo none se ubira amafaranga baba bafite nimba umuntu waba ari umuhanzi akaba adashoboye no kwigurira ipantaro y'2015 cyangwa 2020 bitewe n'aho ayiguriye ubwo ni gute umudiaspora atazaza ngo amurongore banangiza ngo mwarangiza ngo nyoro nyoro imma rambabaje abahanzi bo nimukabatindeho ubwo tugiye kubatindaho twajya no mu manager babo manager babo se bakoze bagashaka se ko badashaka tukajya no mu bahanzi nka ba King James bamaze kuba nk'intuzenya niki harya Eric Senderi yarashatse yashatse nde ariko ngo Senderi abogwa uburimiro koko abafana se filimi bobo birunguranira nabo bakina n'amafilimi ako ngo hari uwabazengereje ceceka wibivuga barantukamvugira ibintu oki mbabara tujye kwa Zari na The Ben ducane umuriro reka ducane igishoto cy'umuriro reka ducane umuriro pe kagira inkuru kagira inkuru nyine numunwa wo kuzibara si byize yele ngira ngo ariko ngo ngo iyo utaza kugira umunwa wari kubahute nabo mwana rega imana icisha inzira nyinshi nyine yabonye ko umunwa ari we nyine ugomba kuntu si byese nyine ariko mbabaze abantu mwavuze namwe se ko mwe mwavuze ni mufite iminwa ra ntimufite iminwa ngo zari ya followinguruye The Ben nakumwe Marina nawe ntuzi ya followinguruye nakumwe Safi ya followinguruye Marina Zari ngo yagiye ngo ashyushye umutwe ngo yicaye ngo mukabari yarari mu gukoreramo
ngo aravuga ati wagwana abafarowunguye the ben ngo aramufarowingura ngo kubera iki ngo ntiyagiye mu gitaramo cye njewe ntago nibaza zari yatumiye the ben ntiyamutumiye ntago yamutumiye noneho rekanze nkwereke inkuru hano somera uri uzajya utanga inkuru ishingiye kubimenyetso usomere umbwire naho yavuye ni hejuru hariho rogo y'inyarwanda handitseho ngo na the ben koko bashyira hakabazo bisobanuye iki kubura kw'ibyamamare bikomeye mu birori bya Zari I Kigali ngo bigiriye kwa kibibi bagiye kureba ari abacecuru kwa Kigali Post BBC nibyo kubera ko ariko babatumiye ikindi cyo bisobanuye gushyigikirana cyane rwose noneho Imana ishimwe ubu nimba abanyarwanda dutangiye gusupportingana nabwo tubigira ikibazo twari turi no kurwana n'intambara yo kugira ngo babashe gusupportingana nimba the Ben na madamu we baragiye gushyigikira bari abakecuru abanyarwanda kazi b'abakecuru abanyarwanda kazi b'abakecuru bacu hari ukuntu bajya kitokararimbye ngo agakecuru kanje kandekere agakecuru kanje kandekere Ben baragira ati udukecuru twanje tundekere udukecuru twanje tundekere none tujye gushyigikira umukecuru wo muri Tanzania tutanamuzi na Uganda ngo nazasafrika ngo yarakwita tutanamuzi zari se ninde umuzi ntago tumuzi tuza abakecuru bacu nimba twari turi kurwana intambara yo kugira ngo abanyarwanda dutangire gusupportingana nimba dutangiye gusupportingana biratubabaje nabyo bibaye ikibazo nabyo bibaye ikibazo ubu biraza kugenda ute biraza kugenda ute wamwe MC nawe rero kari aho ngaho aragenda arabwejagura ngo nyoronyoro ngo ntago baje nyine ese bari kuza batabatumiye ikindi ese ko yababaye igitaramo cyari iki ese ubundi ko yababaye igitaramo cyari cya Zari ntago cyari cya Zari ariko murasetsa ariko urashyuha ubwo rero ngo ntibaje se wishyuye tebozinga heda ko muri kuvuga ngo nakubwiye guzacunga aba bavuga n'ijana ryawe rero ni muhari hana lolot rero kuba the ben ese ubundi base the ben kuba da following na Zari ese ahombye iki ariko kubera agiye gushyigikira umunyarwanda mugenzi we bibaye ikibazo kubera agiye gushyigikira abakecuru bacu bibaye ikibazo ahubwo mwakwita kuri iki kintu gikurikira aho byakabashimishije ko the ben agiye gushyigikira Kigali Boss Babies nk'abanyarwandakazi byarabababaje wow muri bantu nta munoza wow ngo zari hanze ngo mumushyigikire ngo mugiye guhangana nawe ese ubundi wako ataje yikorera abatanzania n'abaganda ese wa n'abanya South Africa haba hari mu nako kujya gutera uburezi arabwibanza tubure gushyigikira abakecuru bacu tujye gushyigikira uriya bazagira nta kibazo bafitanye nta niki ahubwo ariko ubundi niyo banahanga ariko ubundi niyo bahangana nitwabonye abandi kuko biri kose twabonye iki buriya mu kibuga ubu siko dufite amakipe menshi situgira ariko kuba kundi indirimbo ye si ikibazo kuko twese turayikunda n'uriya mukobwa nawe n'uriya mukecuru nawe dukunda shozi ariko twagombaga kujya kureba ba Kim Kardashian bo mu Rwanda bari abakecuru bo muri kibibi abajeje tafaranga ese mwebwe ko muvuga ngo ntibaje gushyigikira umukire bari abakecuru bo muza amafaranga bafite bose abakire uza amafaranga aradusa afite uza amafaranga ari yakura afite uza amafaranga bari abakobwa bafite mvishe runaka avuga ngo nta mafaranga bagira nimba batayafite se uri kujya kubwejegura ibiki ari kwigura nakagurwe busha none se iki bibazo kimwe mucaka kubaza sinumvishe ngo aragira ngo agire reka nabyo yishoboreye ariko murasetsa ariko disi muratangaza ngo ntago ngo babuze kuza gushyigikira umukire bagombaga kujya gushyigikira noneho ubwo abakire mwarababonye ntago jyewe rwose kujya mu gitaramo cya Zari numva ko abagiyeyo si ikibazo n'abataragiyeyo si ikibazo kuba the ben yagufollowingura wamufollowingura n'uburenganzira bwawe konti ni yawe kuba mwarabifashe gutyo rero ese ubundi mbaze kuko narababwiye ko abakire bagiye muri bari abakecuru narababwiye ko musukuru bari abakecuru ariko gutwika muri iyi mihanda wowe urabura kujya gushyigikira abanyarwanda kazi ngo ugiye ngo za Uganda kufanya nini
bizi ari abaturanyi bacu babwiye ibyo bintu ahubwo Kigali Boss Babies mwabicheshumwe namwe ni muje ni Burundi mutwike muje Uganda mutwike Tanzania muje Tanzania mutwike mumanuka na South Africa sha mumanuka na Nigeria muri zarego sitere ko ari hiwanyu rugo ese Nigeria sakarima kabo Nigeria aho niho mukorera cyane ko karima kabo niko karima kanyu mutwike naho abantu bari kuza ngo bagome none se ubu ni mbabazi je nahagiye ari habiri wagiye yo hose nagiye hose ngaho we wagiye hose wabonye hahi yari hahi ye niko ni muri bari abakecu rero ndi bari yabavuze nari kwikije kera ahubwo se mbabaze ikibazo kimwe da ubwo wasanga buriya amafaranga yo kwemusinga babahimba baramuhaye makeya akabona kujya kududura hariye ese mu ndewe wagiye yaraha we wagiye oki je nagiye kubakecuru banje nari kujya akoka nagiye gushyigikira abakecuru banje akoka Kigali Boss Babies ni mubashyigikira sha mwabashyigikira mutabashyigikira barakomeza babatwike pe yego nyine barakecuye ariko barabatwike barashaje ariko basa se bashaje warimo nkabangahe babiri batatu badashaje Christelle niwe muto muri bo niwe mwana urimo eh abandi bose baba ariko urakena nabari ya mu bakobwa hari muzi Zaire aze muri Zaire aravuga ntavuga iri dese avuga hano hirya Zaire avuga Zaire bibaze nawe muri bari abakecuru umwuvu imyaka yaragiye bari yakemba bona harimo buri harara mungana na tijara kabendera mamushka oto ara muri bari abakecuru ari bunu aho garo numva ngo aramuruta rwaruta tijara ya harimo nabaruta mo tijara sha ariko Sylvie wanje buri hase Sylvie ntaruta tijara shake hano cyangwa baranga barayingaya muri bari harimo hari muri muri Zaire uvuga Zaire baruta tijara rwose ubwo uvuga Zaire navuga rite se akavuga Zaire nyabumva baz ubwo afite ingaheye iyo afite yose ariko aratwika imyaka iri kwigaragambye iyo ntikimufata ese jiha karamel ntabonye krisize kwa bisos ako gakuru krisize ko nigeze mubona kwa bisos yari kubura kujya ku bani Burundi kuririmba Burundi ko yanahatwitse ngo agiye kwisararanga igisenya atari bwije z'abafaranga ariko ya bani y'i Burundi atahabana atahabana babanure bamwita Mr. Bana ubu mwitegura intambara ye nanuze na nyana none na bisoso la bis akase bisoso aravuka ibibazo ariko zaba ari impaka zango turwane suri wowe wajya kwikaraga igisenya yarahatwitse intuzenya i Burundi barabarnye ko ariko ko ashimye ku indirimbo yasohotse ubu Shafi niyo ngera gusohora indirimbo itameze nka Bana arajye muri iyi mihanda ko ari aka karirimbo ka Bana ko ari kari kugenderaho ubu koko nuza indirimbo itaruta Bana kuri bumenekere muri iyi mihanda ishimye ko Krisize wahora dutana Shafi urakorana nani no na tabana kuri inshuro yera mure urabanu bani song nutazana indirimbo iruta Bana cyangwa itameze nka Bana mbaye nkuseze mu mihanda ntuzangwe zarebe babandi ko badaheroka matunda kareka Eden yarum imyembe yeza amapera cyane ariko umuntu witwa Davis nawe agiye kudutam agiye kudutamo cyaje ko ikibazo cyanyu akana de Ben agiye kongera kudutamo araje kudutamo ngo azanye umuzigo uvuye Dubai Yaseko niwe muntu nabonye hano mu Rwanda ukora video zihe. Nawe Dubai yabaye akarima. Davis D niwe muntu nabonye ukora video zihenze hano mu Rwanda. Bajya gutora ngo video z'umwaka. Hanyuma ejo bundi reka tunamushimire yasangiye n'abakunzi be mu biryo. Ako ngo nawe wari uhari wihishahisha. Ikintu kiza aya nisha. Kanye naragiye kurya umuceri. Yesu si ndumuryogo. Ari yo muceri witsimba. Yesu si ndumuryogo. Naragiye afashaje. Bakuguye aho ibyo bigera byose. Ya mukaritasi. Bakuguyeho. Yes chokora yakoze igikorwa kiza cyo gusangira n'abafana be mu biryogo kuko niho havuye biryogo donc iri andirimbo ye biryogo bana ba biryogo muri he maze rero bana ba biryogo muri he ubu yarabahamagete muze tukande umuceri niyo yavuze ngo muze tubyine ubu yari muze turye umuceri muze turyemo yes yakoze igikorwa kiza cyo gusangira n'abantu bo mu biryogo thank you so much ba binche mu mwaka mushya ubu baragucaho kumva baratura mu biyumu ese wanjyanye kurya umuceri nimugoro kangurira umuceri nkirira mujyane hehe mu biryogo kwa Davis jewe se naririmbye ihe ndirimbo kufita amafaranga naririmbye ihe ndirimbo
ufite abavaraga ariko kuri 40 harya ndirimbo yawe yitwa ngo eh ndakwisabye ntushige yewe azafite ndirimbo uva dusezerere haleluya haleluya waduhaya dusezerere abashu dutaye abashu umva mukomeze kugira umwaka mwiza kandi mushya muhire imana ibarinde umva show ni show.